ubu turanezerwa kandi n'Imana uwo munezero. Kera twanezerwa no kuduteraniye hamwe n'abantu tuvuga iby'isi cyangwa tuvuga ibyacu, ariko mutunejwe nuko tukumwe bene data mu materaniro twatura ibyiringiro bizima iyo twabaniwe mu rupfu no kuzuka kwa Yesu Kristo. Nk'uko mu Rwanda ku Baheburayo igice cya 10 ku murongo 23 hagira hati, dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega kuko wasezeranije ari uwo kwizerwa. Uko niko natwe tunezerwa cyane iyo turi kumwe na bene data twatura ukuntu Imana tugiriye neza iduha agakiza muri Yesu Kristo. Ndizera nashidikanya ko nawe ugiye kunezerana natwe ukurikira aya materaniro. Imana uguha umugisha kandi urafatanya natwe umunezero wose twari dufite muri aya materaniro. Utinyewe gutogora nahinduka aragukuka Yesu nibyo sumufite ntacyo waba aragukere Yesu ni byose sumufite ntacyo waba aragukere. Iki gitero cya nyuma kirabeshya ntabwo cyangwa ni ukuri kuri bande? Aha hari ikibazo kuri iki gitero, hari ikibazo gikomeye kiriho uyu munsi wa none tuvuga mu madini. Nutinyiwe gucogora nahinduka aragukunda Yesu ni byose umufite ntacyo wabasha gukira. Ese koko bafite Yesu ntacyo wabasha gukira? Nabajije hanze aha muri ubu buzima aho turi, iyo tuvuga umenye ko turiho dusenga twese tutariho tureba kimwe. Nubwo twitwa ngo turiho tugasenga ariko ntabwo turiho tureba kimwe. Impamvu tutareba kimwe, hari abantu basengera muri uyu mubiri dufite aribwo buzima turimo bwa none. Noneho abantu barasengera muri ubu buzima bwa none rero kubabwira iki gitero waba uri umubeshyi. Arajya kureba agasanga ni umukene, arajya kureba agasanga ntanzagira, arajya kureba agasanga noneho warangiza ukamubwira ngo Yesu ni byose umufite ngo ntacyo yabasha gukira. Urumva uyu muntu nicyo gituma ubona uturutse hariya akavuga ati ko Yesu avuga Imana irambwiye ngo iguhaye iki? Uba umuhanuzi uteye ubwoba. Abantu babikana nanjye bakaza biruka baje kumuhanuza. Kandi ujyanye n'iyi ndirimbo wasanga ari ukuri, ariko yigisha iki? Wa mugani wabyise ngo ni icyanditswe mu cyanditswe. Urumva ntabwo yigeze icyanditswe mu cyanditswe. Urumva wari warirebera nyine ubu buzima dusanzwemo bujyanye na cya gihe Kristo nawe yazaga arebye abantu akareba ibyifuzo byabo yabaha imigati bakagira ngo ntirahagije, kumva ariho arababwira imigati y'ubugingo, umugati w'ubugingo. Noneho yavuga ubugingo bakumva umugati uvuye mu ifuru. Ariko si icyo cyerekezo yajyanagamo, kuko uyu munsi wa none niba hariho abantu bafite ibibazo nabitwa ko basenga. Abantu bafite ibibazo nabitwa ko basenga. Ni ibibazo ki? Ni ibibazo by'ubuzima busanzwe nk'uko abandi bahura nabyo. Ntabwo ari bo bakize. Ejo hari umugabo twari kumwe tuganira, twari kumwe na pasiteri. Njye turanaziranye sanzwe tuziranye, ni umucuruzi w'amabuye y'agaciro. Ariko akakubwira amateka ukuntu ibya 10 y'amatora bye byamuhesheje umugisha. Kuba hari ibyabona ati yo nanze bihita biza byiyongera. Nyamara yavuye ahangaha ajya gucuruza amabuye, none si ibyo byiyongereye ko yatanze ibya 10 yakwicaye. yakwicaye
noneho ibyo ngibyo bikizana, yabiheshejwe n'uko yakoze. nta mpamvu yo kwirirwa wirukanga rero. niba ari umugisha uva ku Mana yakaguhaye, ariko ikibazo kirakwiye. umuntu wubatse kuri icyo kintu kukimukuramo kiba ari ikibazo cyane. ntabwo ashobora kucyumva, yumva ko akantu kose abonye akahawe ko, nyamara iyo abara ako yatanze ntajya abara igihe atagatanze. kuko nta n'umwe wambwira w'umushyitsi kubona biciyemo bagiye kwirata ibyo mu idini, nanjye nabyirata. nabiciyemo, hari igihe ukora ibibazo bikanga kugira ngo usohoze ibyo bya 10 n'amaturo bikakunanira, ukaza niho ugatangira ukavuga ngo ukwezi gutaha nzagitanga. ukwezi gutaha ukaza gufite ibindi bibazo biruta bya bindi wahuye nabyo n'ubashe. hakazaza umuntu wapanze uza guhanga ati hano harimo abajura b'ibya 10 n'amaturo, noneho ugahaguruka, noneho ati noneho Imana ko bari uhere ku byo aho wari ugeze, ariko kandi ugahora muri ako kantu. ariko muri cya gihe utanagitanze, uzarebe neza ntabwo ubura igikorwa iwawe. kuri hari ikibazo tujya tugira cyane, nasanze tutajya twibuka ibyiza Imana dukorera. ntabwo tubibara, turahagarara, noneho twamara guhagarara gutya twicaye tukabona ubuzima buragenda gusa. ariko ntabwo ujya utekereza ngo wongere ugaruke inyuma urebe. buriya ugiye kubireba neza wahera ku bantu bashakana. mu by'ukuri abantu bashakana bashobora kuba urugero rwiza rwo kuba bahamya Imana. iyo mushakana, ni ikintu nabonye namwe muzakigeho. iyo mushakana muri babiri, mushobora gushakana mufite ibyo kurya by'abantu babiri. iyo mubyaye mu rugo rwanyu, byanze bikunze hari akantu gahinduka muri urwo rugo. icyo mbabwira muzakirebe. wabyara umwana wa kabiri ugasanga hari akantu kahindutse muri urwo rugo. umuntu wese rero aza mu mugambi w'Imana, kandi afite Imana ukuntu yamuteguye n'uko azabaho n'uko azarya. noneho ukagenda muri bwa buzima, noneho ukageraho ahubwo ako wiyongereyeho uhora wifuza akisumbwe kurusha kandi wiyongereyeho. noneho ubukene bugahora mu mutima wawe kuko utigeze uhora akantu kagiye gahinduka mu buzima bwawe. ariko Imana ifite ukuntu igenda ihindura akantu gatoya ku kandi gatoya ku kandi, bijyanye n'umuntu wiyongereye muri rwa rugo. ibyo byaba ari ibyanjye wenda narabibonye, kandi bihamya ko ari ukuri. kandi icyo kintu kutakimenya, kutagihishurirwa ngo kirebe, ewana uzarinda ufatanyuzwa. kutakibona uzarinda ufatanyuzwa, kuko uhita utekereza ko abantu bari muri urwo rugo babaho ku bwawe. ariko wakamenye ko twabayeho tugabangaba, ko twabonaga ibi ngibi. none kuki tuba turya n'ubundi tukarya n'uyu nguyu akarya? mwajyaga muri babiri, n'ubonye n'uwa gatatu murarya, n'uwa kane aje murarya. noneho wowe uko ushaka kurwana iby'imbere usingira, ibyakorewe, ibyo wakorewe byo ntabwo ubibona, ntabwo ubyibuka. ahubwo uriho urarwana ushaka kubera ko kwifuza kubaho, uriho urarwana ahubwo ushaka ati nakora iki ngiki. ariko nakari Imana yakoze ntabwo wigeze ukandika, wakabanza ukakamenyera ko Imana hari icyo yakoze muri uwo mwanya. noneho ukarambura ibiganza ukavuga sindiho ku bwanjye, ahubwo Imana iriho niyimbeshejeho. ibyawe byose ukabihaje Imana, kandi ugahita unyuguti yatunze aba bantu batatu, twari babiri na bane izabatunga, na babiri izabatunga, kandi n'ubundi buzima bwanjye nabwo ifite icyerekezo cyabo. ukarambura ibiganza ugaha Imana icyubahiro, kuko utariho ku bwawe ahubwo uriho ku bw'iyo ngiyo. Imana ishimwe. amen. rero tugira kwifuza kudashira. sindabona umuntu wavuye muri iyi si atifuje.
n'aba bakire bose ubona harimo bagwa mu muhanda kandi bakize, kugira ngo agwa mu muhanda kubera iki? Abajya gushaka ibindi, ngere no kuri iki, ngere no kuri iki, ngere no kuri iki, ku nganda, kubikiye samo, kuzarinda umuntu ava mu isi agifite kwifuza ataranyuma. Icyo rero nicyo bakijijwe, bamaze kwakira ubuntu bwa Kristo, batandukaniyeho nawe, kuko bazi ko ibyo babamo byose babaho kubwo gushaka kw'Imana, ari ugushaka kwabo. Noneho n'ibindi byaza bikazana inyongera, ariko ibya mbere baranyuzwe ko bamaze kwinga Kristo nk'umwami n'umukiza wabo mu mitima yabo. Amen. Icyo rero kikaduha umunezero, kigatuma tugenda dufite ibyiringiro, cyangwa se dufite kutanyeganyega, twebwe tuvuga ngo nabya none nabizaza n'ibiza bya bindi by'ubukire n'ibyadutandukanya na Yesu, tutanabibonye n'ibyadutandukanya na Yesu. Noneho Pawulo yavuze nibota ni ukurenganywa ni ukwambara ubusana nta na kimwe. Kubera iki? Kuko yaranyuzwe n'ibyo yamaze kwakira, yari afite kunyurwa muri we n'ibyo yamaze kwakira, yumvaga ibyo bimuhagije, yumvaga ibyo ngibyo nta kindi kiri inyuma y'ibyo ngibyo yamaze kwakira. Ibyo yabona byose byaza bikamubeshaho muri ubu buzima, ariko aho ari hareba ni icyerekezo cyaho ari hareba, cyaho ari hagana. Ibyo rero bikumva afite umunezero, akumva no gupfa yapfa, no kubaho yabaho, ariko akavuga ati ni Imana mubikira. Haleluya. Ibyo rero bikaba umunezero n'umwanya wagira, kandi ko bafite umwanya ufite icyo dusangiza, karibu sana. Twoganira mu gatoya muri iteraniro ry'abana b'Imana, iteraniro ry'abera, ikintu Imana yashyize ku mutima wacu, urubyaro. Bwana sifiwe. Urubyaro rero rukomoka kuri sogokuru wacu Aburahamu, kuko yari yabyemerewe hama akabyizera. Ubwo rubyaro ndiko ndaruvuga kugira ngo Aburahamu ni sogokuru mu buryo bw'umubiri, ariko simvuka kwa Isaka no kwa Yakobo, yewe no kwa Benyamini cyangwa kwa Yuda, ariko n'urubyaro rwabonetse ruvuye umuntu w'umugabo, ariko umugabo akaba umugabo w'abagabo. Bwana sifiwe. Atari urubyaro rwavuye ku mugore ngo byagwe n'umugore cyangwa n'umugabo, ariko nabyo n'umugabo w'abagabo, byagwa n'uwo mwami w'abami ku manywa y'ihanga. Hamaze kubimenya mu nyuma ko nabyawe, amenye ko nabyawe ndabyizeye. Bwana sifiwe. Maze kubyizera rero kwa rubyaro ndarubona. Iyi ndirimbo ivuze ko tudakwiye gutinya ngo witinya, wabujijwe gucika ivutu kugira ubwoba. Ubwo rubyaro rero umwuka wera yuzuye se wa Yohana umubatiza, Zekariya yuzuye umwuka wera, werahanuye aravuga ngo Imana ishimwe ko umwami, Imana ishimwe ko ituzaniye agakiza, ituzaniye gucungurwa. Yesu nashimwe. Ngo kandi nitumara gucungurwa ngo tuzoyisenga tudatinya. Indirimbo rero yari kuza ibintu byo kudatinya. Natwe rero turi urubyaro, iyo Mana tukwiye kuyisenga tudatinya, ariko ubwoba ahantu bwavuye, ababuzanye n'inyigisho bigisha nabo igihe kizogera bamurikira. Bwana sifiwe. Kuko nta kintu na kimwe dukwiye kwirata, ntacyo twokwirata, kuko jewe sinzi ingene Imana yovuga ngo yampuje n'aba bagize umuco bakamurikirwa, ntabyo nzi nanje n'ubuntu. Bwana sifiwe.
ubu buntu rero buzoshikirana bariya basengera Imana mu bwoba, kandi ubwo bwoba ubwabo n'abayuda ubwabo barabuhamije ko bari babufise, amategeko bayafise, ariko nanone sibo babuhamije, ariko umwuka wera wari muri Zekariya urahamya ngo ico gihe nitumara gucungurwa amaboko y'abansi bacu ngo tuzosenga Imana tudatinya. Bwana sifiwe. Ico gihe hari mu bayuda ubwo bwoba barabuhamya, buravugwa muri bo, bari bazi ko basenga n'ubwoba, ariko no munsi abanyamahanga ico gihe barutubwa mu materaniro y'abayuda n'ihema ry'ibonaniro rya Mose, bakaba hari inyuma ubabonye abanyamahanga nibo bafise ubwoba, ibintu bitari n'ibyabo. Ayo mategeko yabatera kuba ku nkeke, nkuko mwabivuze mu Kinyarwanda ngo guhora ku nkeke, uri ku nkeke, ubwoba. Ayo mategeko yari yabo, ariko umunyamahanga atarazi n'ayo mategeko atayabo, ugasanga ubuntu bari ku nkeke, afise ubwoba. Bwana sifiwe. Rero ubwo rubyaro wabonetse nibwo turimo, nibwo ruri imbere yanje, nibwo ndiko mbwira tuganira aya majambo. Reka umuntu afise Bibiliya dufashe adusomere muri Luka igice cya mbere, Evanjeli ya Luka igice cya mbere ku murongo, ntitwayasoma yose, reka dusome ku 73 gushika ku 75. Igice cya mbere umurongo wa 75. Indahiro yarahiye indahiro yarahiye sogokuruza Aburahamu ko nitumara gukizwa amaboko y'abanzi bacu tuzayisenga tudatinya, turabera dukiranuka imbere yayo mu isi yacu yose. Amen. Uyu rero sogokuruza wacu Aburahamu twagiye kubona ko ari sogokuru wa twese, nta mbyaro zihari ku buryo haba umwuzukuru n'umwuzukuruza n'inzukuza n'ubuvivi. Ariko niba umushumba wacu yemeye yaheze imyaka runaka ntazi, nanjye nkaba nemeye inyuma ye n'uwemeye uno munsi, twese nta mwuzukuru n'umwuzukuruza n'inzukuza, ariko turabuzukuru ba Aburahamu. Bwana sifiwe. Kuko Pawulo yanditse avuga ubwo rubyaro, ntavuge imbyaro nkuko bavuga amageneration, ariko yavuze urubyaro. Bwana sifiwe. Mu batashe rero abatambutse intumwa za mbere barabuzukuru ba Aburahamu, nanjye ndumwuzukuru. Oya ndumwuzukuru, n'abazoza nabuzukuru, kuko twese dukomoka mu bise by'umubyeyi umwe, uwo mugabo w'abagabo yatubyaye kuva ihaha. Bwana sifiwe. Ubwo rubyaro rero ngo nibwo rusenga Imana rudatinya, rukiranuka. Kandi ubwo gukiranuka kw'iminsi yose siko gukiranuka kw'amategeko, nukundi ni kumwe Yesu yahamya akavuga ngo hari ukundi gukiranuka mukwiye atari kw'amategeko. Ngo nimutagira gukiranuka kurenza uko kw'abafarisayo, ngo ndababwira ukuri ko ngera kuvuga ngo Imana biragoye. Nuko nabo rero uko gukiranuka kw'amategeko nuko ari guhaga. Bari kugufisa agasembwa, ukagira agasembwa ko gusengana Imana ubwoba, abantu bahora ku nkeke, bamwe barondera icyo bacungura n'icyo bakiza. Bwana sifiwe. Ariko twebwe twarakibonye, nyine twakutu byararangiye, twaracunguwe. Ubu rero ijambo ry'Ikinyarwanda mpora numva bavuga ngo duhishiwe dushonje duhishiwe. Rero twebwe zino guhishirwa kuko byarahishuwe. Bwana sifiwe. Hariho rero kugira promesse ya kontra, hakaba rero no gusinya kontra. Turi muri kontra yarasinywe. Pawulo niwe yatandikiye Abagalatiya arababwira ngo mumenye mu isezerano n'abagiye bari ry'umwana w'umuntu, ari mu Bagalatiya 3:15, ngo naho ujye bari ry'umwana w'umuntu ngo nirisubikwa ryakomejwe none gusinya. Rero ryakomejwe n'amaraso ya Kristo, ryarasinywe. N'umwana w'umuntu rero iyo se yamusinyiye parcelle, akamusinyira urugo, akamusinyira inzu, akamubwira ati ruriya rugo ruri hari iriya nzu parcelle hari, ati ndayigusinyiye, iyo testament akayisiga, nta muntu n'umwe imbere y'inkiko
azoza gusinyira icyo kintu umubyeyi yasinye. Rero twebwe iryo sezerano ryarakomejwe, rikomezwa n'amaraso ya Kristo. Ubwo rero nta gusubirwamo kundi, twebwe ntituri muri promesse. Abayuda bari muri promesse bivuye n'ubuhanuzi baronse, bahanuriwe, bwaciye muri bo, buzuye umwuka wera, bakabona isezerano iyo riri imbere. Ariko Imana ishimwe ko twebwe twicaye muri kumwe, tuyirimwo. Twebwe rero si ukuvuga ngo dushonje duhishiwe, twebwe ntiduhishiwe, hari ibyahishuwe. Ni ubwiza bw'iteka, ni ibyiringiro bidashidikanywaho twasezeranije. Bwana sifiwe. Tukagira rero iyo ferme assurance. Tumaze kugira iyo rero, gasenga takura, tugatanga takura, umuntu agakora icyo umutima ukamubwira kandi ukamwemeza. Bwana sifiwe. Haleluya. Ibyo rero tubyumve, Imana yatugiriye neza muri iriya mibabaro ya Kristo. Rero ariyo duhura tukibuka, nawe yavuze ngo ibi muze mubikore mu nyibuka. Byaracanze abantu, birabacanga, ariko avuga umutsima, ariko avuga umuvinyu, nk'uko twabyumvise ku munsi wa kane, ngo umutsima ntuboneka umuntu atacumbye kabisa, ngo acumbi avanye. Nk'abantu baba baravanze umutsima ngira bariko barakora nk'amandazi cyangwa iki, nibo bazi ngene bavanga ifarini. Nta muntu ashobora gukanya umuvinyu adakanye igitoki, kugira ngo avenge banana canke imbuto izo zose, kugira ngo umuvinyu arazikanye. Yesu rero yarakanye. Gukanywa rero, ibi nibyo duhurira hamwe tukibuka. Tukibuka kuriya gukanywa nivyo yavuze ngo muduza muranyibuka. Iyo mibabaro ibibutse abo muri bo, ibibutse iyo muri ko muraje, ibibutse abo mwagize. Bwana sifiwe. Hambere ibyo tukabyibuka, tukagubwa neza. Yesu ashimwe. Rero ubwo rubyaro ngo ruzosenga Imana rudatinya, rutari ku nkeke, kuko iby'abaperesi n'iby'aba inyatsi n'iby'iki ibyari by'amateka. Twe twemera Bibiliya byarabayeho, abaperesi barabayeho kuri Daniyeli, ariko ayo n'amateka. Rero muhamwidini bakubitisha abantu ibintu by'amateka, bagasenga mu bwoba, abana b'Imana bagahora mu bwoba, bagahora mu nkeke, kandi rero nukuri Yesu yarakoze. Ubu twicaye muri kontra, ntabwo bana bukeya dufise, turindire gusa ko azoza kudutora. Twe turindire gucongoka, hari abarindiriye gucongoka, ariko twebwe turindiriye kwaza kudutora. Hama tukagenda aho yatubwiye, kuko si Asumani ntiyatubwiye, yavuze ngo kwa data hari ibibanza byinshi kandi kwategura aho muzoba, aho naho yahaduteguriye harahari. Bwana sifiwe. Ngo tugaragara iminsi yose turi abakiranutsi. Ubwo gukiranuka rero Zakariya yarabukishijwe n'umwuka wera, si kwa kundi kw'amategeko kwabahuza mu bwoba, nuko ndi gukiranuka kuwo Yesu ashimwe. Ubwo rero yarakoze. Haleluya. Yarakoze cyane. Nishimwe. Uno munsi aba ari umunsi w'ishimwe, umunsi wa mbere w'iminsi 7, umunsi yazukiyeho. Tutashima gusa. Haleluya. Iryo shimwe rero niyo ivuye mu ijambo ry'Imana, ko dukwiye gusenga tudatinya, kuko umwami w'isi ngo yaciriweho iteka. Hakaba hari n'ibidiro by'amateka, abaperesi, abaki, ibyo byose twarabyumvise kandi biranditswe kandi byarabayeho, ariko sonye ni by'amateka. Bwana sifiwe. Yesu rero yarakoze, niryo shimwe nari ntambutsa, modeli tambutse rikwa mu mutima wanje, kandi ndarisangize na bene data. Bani duhana umugisha. agize neza
Celestin ijambo ryiza aduhaye. Ubundi ntabwo Kristo azuka ntabwo yaduhaye umwuka uduhoza mu bubata cyangwa udushyira mu bubata, ahubwo yaduhaye umwuka udutakisha ko turi abana b'Imana. Abana b'Imana rero hari ikinyuranyo mpanza kigaragara Imana bariho basenga n'iyo bavuga. Icyambere ni wa mwuka ubahoza mu bwoba, umwuka ubahoza mu bwoba, kandi baraha umwuka ubatakisha ko ari abana b'Imana. Iyo Mana rero y'ubwoba yaba ari inyabwoba nyine, yaba atari Imana ifite imbaraga, yaba atari Imana ishoboye. Ariko Imana dusenga ni Imana ishoboye, ni Imana twiringira ko byose bishoboye, ni Imana yaduhaye umunezero mu mitima yacu. Kandi abafite uwo mwana aho ngabo muri bo bafite n'ubwo bugingo. Nta kuntu twagira uwo mwana muri twebwe noneho duhore tunatinya ko nta bugingo dufite, kandi uwo mwana ari muri twebwe, kuko umwana ni bwo bugingo. Kumugira rero muri bo ni imbaraga zidasanzwe. Aho uca hose uzi ko ufite uwo mwana mu mutima wawe, ni iki cyagutera ubwoba? Ni iki cyatuma ufite uwo mwana mu mutima wawe ukumva ko akaje kose kagukubita ndapfuye ngize gutya, ubwo yagiye nawe muri kumwe. Kandi wagera rero ngo singereho ni Kristo muri njye, ubwo Kristo arimo. Kugira Kristo ufite imbaraga zidasanzwe. Aho uhagaze hose ukumva udasanzwe, aho uhagaze hose ukumva ufite ubwo bushobozi, kuko ufite nde? Kristo muri wowe. Ariko kaje kose inyatsi wagiye, gupfa wagiye, ubukene wagiye. Abaje rero nabo niho babonye haryoshye, aho niho bafatiye. Iri vugabutumwa riri hanze aha ngaha, uzarebe ijwi ry'umuntu. Ijwi ry'umuntu rishobora kumurya itabanje kugukanda imoko, noneho nubona wa mutonomo wayo uguti ndapfuye, wakizwa n'ikirenge, ukizwa n'ikirenge kabonye bwo gufata. Ariko uzasanga zabariye hano, zabariye aha, reba uyarihariye mu mugongo ariho yiruka. N'abandi rero barakubwira ati ko wapfuye ntabwo ubizi ko ukeneye, wareba ko ugasanga wakeneye. Ntabwo uzi ko indwara ikwishe, ugasanga wowe guhagarara mu iteraniro rifite abantu 100, ubabwira ngo hano harimo umuntu urwaye. Iryo teraniro habura urwaye, namwe mungana gutya ngo habuze umurwayi. N'uwo bafata iki gice cyonyine ntabwo habura mu urwaye. Murakabona ngo hano harimo urwaye, ngo habura kurwara gutese. Dufite ubuzima, dufite umubiri, indwara wayibura. Rero igihe cyose wamaze kwakira Kristo, ntabwo Kristo wakiriye ari umunyabwoba ugira ubwoba. Wari ukwiye kwakira izo mbaraga zigukoreramo, ukaziha n'imbaraga. Ntabwo iri jambo tuvuga ari ijambo ryo gufata ngo rijugunye, nkuko waritera hano ku gikuta, yagera hano ku gikuta rikongera rikaba. Oya, ryari ijambo wakira ukaryakira nk'ubuzima, ukaryakira nk'aho ari ukuri, ukaryakira nk'imbaraga. Icyo rikubwiye ukavuga ngo ni ukuri. Ariko iyo ugiye mu mibare yawe wasomye ijambo usanga bidashoboka. Icyo kibazo abantu ijambo risoma ukavuga ati niko ijambo rivuze, ariko wavuga ngo niko rivuze ukarijugunya. Ariko ukagenda uvuga ngo ijambo rivuga gutya, ariko utarigize iryawe. Mu kuyigira iryawe niho rya jambo rigira ireme mu buzima bwawe, ukavuga ngo ibi ngibi nibyo ni ukuri, ukabisinyira nk'aho ari ukuri nyine. Noneho wagendera muri iryo jambo nk'ukuri, bikakubera ukuri nyine kuko ni ukuri. Ariko kuri ifata ukavuga ngo ntabwo byashoboka. Nk'ubu ngubu abantu benshi baremera urupfu rwa Yesu, ko ntabwo barwemera. Barwemera mu magambo ariko ntibarwemera.
iyo baza kuba bemera urupfu rwa Yesu ko yapfuye ku bwabo, bakavuze ngo twarababariwe turabera, bakamenya ko Yesu atigeze gukora icyaha, Imana itigeze gukora icyaha, bakamenya neza niba Kristo yarapfuye akabambwa, bakamenya ko yabambwe ku bwabo. Noneho kutamenya rero ko igihano cyari kibazo cyakuweho, nicyo gituma bumva nabo bagomba kugira gute, guhora bashakisha ikiguzi cyo kugira ngo bemerwe. Nicyo gituma bahora bashakisha impongano yo kugira ngo bemerwe. Ninkora gutya Imana iranyemera, ninkora gutya Imana iranyemera, kuko atemera ko Kristo yapfuye kugira ngo gukiranirwa kwanjye gukurweho. Noneho gukiranirwa kwanjye nigukurweho, sigaye mbarwa naho nta cyaha mfite. Nimbarwa ko nta cyaha mfite, bwa buzima bwa Kristo bunkoreremo, kuko nabyakiriye nk'ukuri kw'ijambo ry'Imana. Kutakira icyo rero ni umwaka, kubyemera mu magambo ni umwaka, ubuhuye n'umwaka, kuko ugaragara nk'ikiriho kandi kitariho. Abakurebye mu muhanda bakibona bakabona ugenda bakagira ngo umuntu ariho ariko atariho. Kubera iki? Aremera ibyo atarimo, aremera ibyo atarimo. Mukanya n'umuganiriza avuga ati Yesu yarapfuye, Yesu yarapfuye, yatanze ubuzima bwe ku bwawe, yabutanze. None se urera? Atoya, bya bintu yabyemeye, yemeye ko Yesu yapfuye. Ubwo Yesu yarapfuye, yarapfuye ku bwawe, yego. Azira icyaha cyawe, yego. Urera? Oya. Icyo ni ikimenyetso simusiga yuko ijambo ataryemera. Ni ikimenyetso kigaragaza yuko yumvise gusa bavuga, akemera imvugo y'abantu, ariko atari ibimurimo mw'ibye. Iyo biza kubibye, erega ni ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye kubwirwa umuntu utigeze kubona. N'uwawe wapfuye akagwa nk'ahantu utari utigeze ubona urupfu ngo umushyingure, kiragoye cyane kwemera ko umuntu wapfuye. Ugenda no mu muhanda ukajya wikanga ko umuntu wamubona, kuko utigeze ubona intumbi. Ariko noneho rero iyo bavuga Yesu utigeze kubona, utigeze kureba, nta n'umubyeyi wakwereka ngo dore n'umubyeyi we, kiragoye kucyemera. Keretse ubwo buzima, keretse ubwo bugingo bwagukoreramo, keretse ubwo bugingo bwa Kristo bwagukoreramo. Rero kwemera icyo ngicyo uba wamaze kuba igiharamagara, kwemera iri jambo wamaze kuba igiharamagara. Ubuzima bwawe wasa n'ubuhebye, n'uwakubwira ngo urapfa. Sinzi akantu banyohereje, nabonye ahangaha kuri WhatsApp, nabonye umuntu, nabonye umugabo witanze, yitanga navuga ngo ni ukuri, ashobora kuba ari mu mafuti ye. Baramufashe afatwa na polisi, afashwe na polisi bati ufite mitiweli? Ati ntayo. None se urashaka mitiweli? Ntayo. Naguze akamaro ka mitiweli? Ndakazi. None se wowe kuki utayishaka? Ntakimare. Imana yarambwiye ngo sinzatunge mitiweli. None Imana yabikubwiye ite? Ubwo arahakana ko umugore we atagira mitiweli, abana batagira mitiweli. Bamubaza bati none kubera iki wowe udashobora gutunga mitiweli? Nuko Imana imbereye mitiweli. None kubera iki wowe? Kubera iki? Yarababwiye amagambo akomeye ngo umugore wanjye yabyaye gatatu, ngo abyarira mu rugo, ngo atajya kwa muganga. Bati abana bawe uzi ibiro byabo? Ntabyo nzi. Kubera iki utabizi? Imana irabizi. Urumva? Yajyaga harababwira nk'amagambo ya Daniel, arababwira ati none se, ati none se mwebwe abayobozi turabemeye, hari n'Imana, hari n'Imana. Uriya muntu njyewe yaranyigishije cyane, harimo abantu batashobora guhamya nka biriya yahamya. Urabona yabaye igiharamagara, ariko kuba igiharamagara bishobora no guturuka no ku nyigisho mbi. Kuba gutunga mitiweli si ikibazo, kuba watunga mitiweli ntabwo ari ikibazo. Igihe icyo ari cyo cyose twemera ko mu mubiri turimo turanarwara,
ariko icyo nashatse kuvuga hari ibyo yemera no kuba yabipfira akabizira no kwinjira muri ubuzima bwa Kristo. Rero ni ukwemera kuba wanabupfira uzize icyo wemera, uzize ubu n'abatubanjirije bose bagiye bahamya ibyo bamenye, kuko byari muri bo, atari byo babwiwe, atari byo bavomye ngo babikuye kuri runaka, ahubwo byari mu mitima yabo bakabihamya ngo ni ukuri, bakemera ko banabizira. Ibyo rero nta kindi ni cya kinyuranye cy'amaso y'umubiri n'amaso y'umwuka. Amaso y'umubiri areba iby'umubiri, amaso y'umwuka akareba iby'umwuka. Aho bita amajyambere ukahabona ko atari amajyambere, aho bita iki ngiki ukacyita ikindi. Kubera iki? Umuntu naza kukubwira arora gusohora mu gakiza kujyana mu bindi, nawe ukabyita ngo ni amajyambere. Nyamara urafata iby'abandi, ibyawe urabivamo. Kandi aho nta handi twashingira usibye mu ijambo ry'Imana rizima ritwereka ukuri kwaryo kandi ntiribeshye. Kandi abari bagamo mutaza kubyitiranya, abari bagamo n'ubuyobozi barabwubahaga, ariko kubaha ubuyobozi ntabwo barengaga imbibi z'ibyo bemera, bari mu byo bemera, bari mu byo bemera, bakemera kuba banabizira, bagahagarara bagahamya uwo bamenye. Ariko umunsi wa none ntabwo ariko biri. Urabona hanze ahangaha abantu barita icyo bita kwizera, bakacyita igihwanye n'amarari yabo. Nabwira umusozi ukava ahangaha, urabubwira uvaho ujye hehe? Ariko hari icyo ushaka, si uyu musozi urubwira ngo nuvaho. Hari ikiri muri uwo mu bwenge bwawe, icyo uharanira kugira ngo ubone. Imana ndategetse mu izina rya Yesu iki cyakoreka, ni ikihe kigiye gukoreka? Reba iryo sengesho uri gusenga naho bisengera, uri urarisengera muri wowe kugira ngo wibonere icyo ushaka. Uri urarwana ushaka icyo wishakira. Rero bita amasengesho. Ndajya amasengesho y'iminsi 3. Amasengesho y'iminsi 3. Nawe umudayimoni nta kindi kimukora, bene umudayimoni nta kindi kimukora, usirishiriza usanga gusenga. Ugafata amasengesho y'iminsi 3 ugiye gukora umudayimoni w'inyatsi. Iminsi 3 kari kubita ngo urakubita umudayimoni w'inyatsi. Umudayimoni w'inyatsi abana na Yesu, baturanye na Yesu. Umudayimoni w'inyatsi ni gute Yesu yaba mu mutima wawe n'uwo mudayimoni w'inyatsi akaba icyo si ukuri, uko si ukuri k'umwana w'Imana, ni ukuri kw'abantu. Ntabwo ari ukuri kw'ijambo ry'Imana, ntabwo ari ukuri kw'Imana yadushakagaho. Imana irishoboye, irihagije. Nta kuntu wava mu rupfu ngo ujye mu bugingo wongere wambukane inyatsi na za karande z'iwanyu ngo zivane hariya mu rupfu wari urimo winjire mu bugingo uzinjiranemo. Ubwo bugingo bwaba ari ubwande, bwaba ari nk'ubwanjye natanga, byashoboka. Ariko ubwa Kristo ari ubw'Imana ntabwo byashoboka. Ibyo rero bisaba kuba biri muri wowe, ubifite mu mutima wawe. Kadufatanye turimbe indera mu ijana n'umwe. Amen. Imanuka n'ukora ikibazo gikomeye. Ikibazo gikomeye cyane muri iki gihe cy'ubuntu bw'Imana. Ubundi Imana yatumye Yesu kugira ngo aze gushaka umuryango. Yabayeho igihe yibanira n'abagaragu birahira. Rero kuza kwigirira umuryango niwe nk'umubyeyi, yohereza Yesu kugira ngo aze gusohoza iyo misiyo, aze kwishakira abana nayo yari irambiwe kwitwa data, kuko yahoraga kwita
kubera isezerano ry'igihe bari bihitse ubundi yifuza kwibonera umuryango nawe yitwe data kuko tujya twita ababyeyi bacu iyo bamaze gutwira tujya twita muzehe nawe yifuje ko hari abana bajya bahita muzehe ariko ikibabaje rero ni uko n'abo ngabo yemeye ko yakwitwa se batabikunda bikundira kuguma hahandi mu bugaragwa ibyo rero bikabyara ubwoba bakayisenga bafite ubwoba agahinda mfite rero uyu munsi ariko nyine agahinda kari kumwe gafatanyije n'ibyiringiro nuko iki kintu bita kuba umwana w'Imana ntabwo kirashinga imizi ubitwa abana b'Imana. Ingaruka rero ni ubwoba abantu bahuramo kandi bitwa kandi ubwo bwoba bugaturuka kuri iki kintu cyitwa gukorera Imana. Ikintu uracyumva rero ndimo gusa niba byareba igihe ibyo wibwira uba wumva niba nibishize mu bikorwa noneho bifuye yenda bikunyumoze ko waba wibeshya ariko muze hakura nk'uko abishaka kandi ubwenge bwe nibwo buzima ku bwacu ariko nyamvuga ngo ni ibintu bita gukorera Imana n'Imana. Niba umwuka wera yagira cyangwa ko nawe bitangiye akabifunga kabisa noneho ajya atwibwirira ko turi abana kujya mu cyo kintu waza kibanze kwanza kinjire muri twebwe. Amen. Icyo kintu cyitwa kuba umwana kibaze kitwinjiye burazi buryo umuntu agizwe no gukora buryo umuntu agizwe no gukora. Muzarebe n'utwana duto kagira kagize imyaka ibiri ukabona gatangiye gufata nk'umuheyi kagiye gukubura akana k'agakobwa ubona gafata umwete gukora biba mu muntu. Asa iyo tumaze gukizwa kuko urazi Bibiliya ngo Imana yagambiriye ko duhinduka abantu abakozi bayo guhereye ryari niyo mugambi w'Imana dasa Imana muri uwo mugambi ije kusoza ku bantu bamenyereye gukora. Umuntu rero arakizwa ikintu cya mbere kivuduka muri ni ugushaka gukora noneho kandi mu izina ry'Imana. Rero ibyo yihaye gukora iyo bimunaniye atabinogeje neza ubwoba nibwo buhita butaha muri we. Kubera iki? Kuko mu mitekerereze yacu tuzi yuko iyo utashoboye kunyura ubushake bwa shobuja gira ubwoba urahungabana umutekano wa muke. No kumana rero niko tujya twibwira impamvu ni iyi nuko n'ubundi uyu mugambi wawe wo kutugira abana siwo natwe dushikira bwa mbere mu bitekerezo byacu. Urabona sicyo nacyo dushikira siyo mitekerereze iremeka icyo rero kigatuma sasa muri ibintu byo gukora tutabikorana ubwisanzure n'umutekano. Imana rero mu buzima bwacu ikaba ikindi kintu. Ariko ndasaba Imana kugira ngo kumenya ko turi abana ari byo byabanza. Niyo mpamvu navuze ngo ari ibintu byinshi urazi kamere ikunda gukora kabisa uburyo n'izi impano Imana iduha kamere aho ukuntu izifashisha ikazikoresha nyamara ni izi mpano si zahawe kamere ni zahawe wa muntu
wa mwana wavutse mushya muri Kristo. Niyo sasa kuko uyu mwana akiri muto, sasa niba ari umunsi kuri radio, niba ari uyu munsi rero ngo uyu ni kuri radio, ngo uyu muntu mushya ni mushya nyine, uyaje asanga umuntu ushaje nararibonye. Rero izi mpano zahawe uwo mwana mushya kuko akiri umwana zikoreshwa na kamere. Asa n'umuntu nta kindi, kuko kamere ntishobora, ntabwo ifite ubushobozi bwo kujera icyo kintu cyavuye ku Mana. Murabibona ko ni nyantege nkeya. Niyo mpamvu Yesu Kristo yaje, niyo mpamvu n'amategeko yananiye gusohoza gukiranuka kwayo mu muntu, kuko iyo kamere ni nyantege nkeya. Tekereza none icyo kinyantege nkeya kirimo gukoresha iby'imbaraga arizo mpano zavuye ku Mana. Ntiyabishobora rero, niyo igiye kubikoresha ibikoresha nabi. Rero bikoresha nabi. Rero niba navuga ngo umwuka wera ngo asa nkaho abe afunze izo mpano kidogo, noneho dukurire kwaza mu kumenya abo turi. Amen. Dukurire mu kumenya abo turi. Noneho nizo mpano tugiye kuko mu mpano turakura. Amen. No mu mpano buriya turakura. Ushobora kuba warize tuvuge comptabilité mu rwego ukaba ufite degree yo muri kaminuza, yewe ukagenda ukigana masters yari, ariko uzi yuko ugiye mu kazi ufite iyo masters yawe, ugiye mu kazi ushobora kwigishwa akazi no muri stage. Kubera iki? Nta experience ufite, biragusaba umwanya wo gukurira noneho muri icyo kintu wigiye. No mu mpano rero nuko ushobora guhabwa impano, ariko muri iyo mpano nawe ukahakorera amakosa menshi. Urabibona? Kuko ntabwo uragira iyo experience muri iyo mpano urimo gukoresha. Ibaze rero sasa gukoresha iyo mpano yitwa iy'Imana, ukabyica kubera ubujiji muri uwo murimo urimo gukora, umutima uburyo uhagarara. Ariko icyiza cyo kujya muri uwo murimo, muri wowe umaze kuzurwamo n'icyo uri cyo mu Mana, warayimenye ukamenya ko urimo gukora nk'umwana. Yego, niyo wakora ayo makosa, buriya bwoba ntabwo bubona umwanya. Ikintu uvuga muracyumva? Ubwo bwoba burabura kubera uriyizi. Ntabwo ndimo gukorera data kugira ngo mbone ubutoni kuri we. Ntabwo ndimo gukorera data kugira ngo azampumugisha. Ntabwo ndimo kumukorera kugira ngo nina nabyica azamvume, azankubita inkoni, azamanike. Urukundo ni rwo rwamaye iyo mpano. Kandi ngo nimbikora neza nawe azagira akampimira. Urumva rero gukurira muri uwo mwuka w'ubwana ugakora nk'umwana, niyo wabyica ntabwo. Ariko ikibazo umunsi impamvu mu murimo w'Imana aho dukoresha izi mpano tugira ubwoba n'Imana igasa nkaho tuyitinya, nuko ufite ntabwo muri twebwe habaye kwaguka kw'iyi myumvire yo kuba turi abana imbere y'Imana. Manishimwe, ntabwo urumva mu kanwa k'umwana w'Imana avuga ngo ibintu sinabikoze neza cyane, irangica tu. Haracyari imvugo yo kwica mu kanwa k'umwana w'Imana. Aracyuva ko Imana ishobora kumugwa nabi. Imana igwa nabi kweli? Yesu agwa nabi? Nimufate gusa urugero rwa haka. Yesu ni intumwa ze, ariko zikaye akavuyo bari abantu bari bafite. Akavuyo bari bafite.
ngo Petero na Yohana, ngo Yakobo na Yohana babwira Yesu bana, umwe azicara iburyo undi ibumoso, abandi bigisha bashyi abene Zebedayo bibona nk'abandi. Uruba ishari riba riravutse, Yesu abafashe arabiherera, arabahugura neza, bigiye imbere. Ikindi kibazo kiravutse, mukuru ninde? Yesu arahuguye. Bigiye imbere bariko abantu sikiba kumindaro barakuza ariko waberetse agatempo Yesu agahuguye. Urabona abo bantu Yesu akabaherekeza. Uzi impamvu babaga bafite umudendezo wo gusora ibibaye, bari bamaze kumenya umutima uwo babana. Ntabwo ari Mose, ntabwo ari bubakubite uko abyumva, uko bimusohotsemo nuko uri Kristo Yesu umwana w'Imana nzima, bakamukomera amashi. Ntibikabeho mwami ko bakwica Satani nyuma yanjye. Urumva iyo freedom Petero yarafite, nakwikandagira ikimuri muri cyasohora babi twakingando hano. Urumva umudendezo niwo tubuze nk'abana b'Imana. Niyo mpamvu n'Imana tutayimenya, uracyafite ivuga ngo yanyica, irangira gutya. None n'ubu uri we ubwo ubuzima ntibuza kugeza ku buna tutakujije ubwo bagura ndasaba Imana kugira ngo ibintu byo gukora kugira tizi niba hari gome yazi kabisi, noneho tubanze twuzurwemo. Sizi ko mvuze Ikinyarwanda, twuzurwemo no kumenya ko turabana, bidukuriremo bidukuriremo ugeraho wifata nk'uko Imana igufata, wibone nk'uko Imana ikubona. Yewe bigeraho wibona nk'uko ujya wibona imbere ya so na nyoko. Imbere ya so na nyoko uko ujya wibona, uko ujya wifata, uwo mudendezo kugira kuri so na nyoko bakubyaye mu mubiri. Aba ariko tugere no mu rwego mu mwuka. None se Bibiliya ngo niba twumviraga ababyeyi bacu baduhanaga mu mubiri, kandi bakabikora uko babyumva, ese ko natwe ntitwarushaho kugandukira se wiki? Niwumva hariho no mu mwuka kuvuga ngo hariho data. Uko rero mu mubiri tujya twisanga ku babyeyi bacu batubyaye mu mubiri, niko nsaba Imana yuko no kuri uyu nguyu twita data twakwisanga. Burya hari amanyanga yo mu mubiri, akabaho n'amanyanga yo mu mwuka. Murabinyamira? Amanyanga yo mu mubiri naya ngaya dukorera ababyeyi bacu bo mu mubiri. Utu tukaprisi twose ukivumbura ugakora utuntu. Hari ababyeyi bajya babwira abantu ngo mwana umukiri muto ngo warangoye. Urumva kuka warangoye. Aho rero ashaka kuba abona ukuntu agakuba kanje karakubagana cyane. Noneho muri iyi minsi mukecuru ari naho ari ukuntu akagumana rero kakamusaza. Rero nagera ngo umwana arakubagana, rero aho ngaho akaba yiteze yuko ndi buri yajishije ku myitwarire yawe. Ariko ngo ni wowe kugahugu akabashizeho garde nure bashaka ngo ni wowe kabisa. Urayibona ngo ni wowe kugahugu niko wangenza. Ariko urabona urwo rugendo mukecuru yagenze rwo kwihanganira. Uwo ni umuntu Bibiliya ivuga ngo ni mubi, ariko yamenye guha gadi ibiki ibyiza. Ni ukuvuga ngo ibyo yankoreye byose byafatanirizaga hamwe kunzanira ibyiza. Kunkubita, kumatwa finisiyo, kumatwa ambargo ku bintu runaka, byose byafatanirije hamwe kunzanira ibyiza.
uwo ni umubyeyi w'umubiri. Utekereza ko muri kiriya gihe byatumaga mutinya? Reka ntibyambuzaga ku wundi yakosoraga kuri iki ejo nkagaragaza ikindi, akagikosora ejo nkagaragaza ikindi, kugeza ejo bundi ndi kuri komina ngo umwana ndagucyukije. Urumva ni nko kumbwira agenda ukurikishe nawe amababa yawe. Uwo muntu umwana rero uzi impamvu uriya mudendezo wose nawe ugize kandi ntibyamuje kuwundi, nuko namenye umutima we, ndi umwana kuri we. Ahubwo ibyo kuko yanyeretse yuko hirya yo kuba na mama ni nk'inshuti. Uzi ko namubwiraga na ya manyanga twakoraga dukora turabadoreza, nawe mubwira gusa akangira inama, ariko iyo uza kumubona n'undi mutima w'ubugome n'amanyanga nakoraga nari kuba nceceka. Ariko yanyeretse ko ari umubyeyi, ari inshuti, bituma nanjye muri we. So rero n'uyu data w'umuntu yaduhaye ababyeyi n'ubwo buzima bwo kwisi kugira ngo noneho nitumara gukizwa bizatwigishe imibanire n'ubusabane buba hagati ye n'abo yabyaye. Amen. Ikibabaje uyu munsi ntabwo dutinya ababyeyi bacu, ariko Imana iyo twita data nayo tukayitinya. Imana idufashe rero kugira ngo uyu mwuka wo kuba umwana, sinzi niba koko noze birimo ngo yohereje umwuka w'umwana wayo kugira ngo ajye adutakisha. Wapi, ntabwo wari wo dufite, ahubwo dufite umwuka udutakisha. Ye baba we data buja uwo gishaka niwo mwuka dufite. Ariko ndasaba Imana kugira ngo uyu mwuka wa abadata udukuremo, ukure. None Yesu ntabwo yarahindutse icyaha ku musaraba, ataka yavuze iki? Data buja n'igikundekejeje data. Niyo kuvuga ngo nubwo ndi umunyabyaha, yego kuko yaramaze kwishiraho, ariko kuko umunyabyaha arimo kwita Imana data, ntacyo mwumva bo amaze kuba umunyabyaha, ariko ni kuki atatse data? Niko ko nta mwuka w'ubwoba wari muri Kristo. Uwo mwuka rero niyo twahawe. Ngo ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba udusubiza he? Twahawe umwuka uduhindura abana b'Imana. Nyuma yo guhinduka ukajya utaka data. Ubu hari indirimbo iba mu bana banjye igishimisha cyane, yitwa papa. Papa kakosheje papa, bira amahoro papa, tubyutse papa, turyamye papa, dutembera mu muhanda papa. Iyo ndirimbo ikashimisha. Niwo mwuka twahawe udutakisha aba data. Irifuza ko mu bwonko bwawe, mu mutima wawe, mu maraso yawe hatembamo data. Wayicumuraho ukagenda uvuga data. Ikintu cyitwa ubwoba kigahanagurika, ko nicyo Kristo yaje gukuraho, kugira ngo tuyegere tuyisenga tudatinya, ngo dukiranuka iminsi yose imbere yayo. Bibiliya ngo umukiranutsi azabeshwaho, ko si ugukiranuka k'umuntu gutuma dukira. Muzi ko Bibiliya ivuga ngo niba Aburahamu afite icyo yakwirata imbere y'abandi,
kuko uko gukiranuka ni ukugirira umumaro umuntu, ariko umvira ijambo ngo dukiranuka imbere y'abantu, ngo imbere yayo iminsi yose. Donc Imana kuvuga ngo izakora igikorwa kizatuma ukiranuka iminsi yose, atari imbere y'abantu, imbere. Icyo rero yaragikoze. Uko gukiranuka si ibikorwa, uko gukiranuka ni umuntu uhora uhagaze imbere y'Imana iminsi yose ku bwande bwacu. Kristo niwe gukiranuka kw'Imana. Kuba muri we rero, amen, kuba muri we ni ukuboneka kukiranutse imbere, kuko niwe uhagaze. Nuko bidashoboka agakino gafatika, ariko yaba bishoboka. Ubu ari gufungura igituza cyawe Joseph, dore nyine nkahita ninjiramo, basa nkaho ari wowe ubaye Yesu. Nkafungura igituza cyawe ninjiramo, nkahita ngifunga, noneho ugahita uhagarara imbere y'Imana. Ntabwo ari Imana ariko urugero, noneho ugahita uhagarara imbere ye, noneho yakureba, yandeba ikagira ireba Joseph, tuvuga ngo urakiranuka imbere yanjye buri munsi. Ngiki icyo Yesu yakoze. Zakariya yahanuye ngo turabera dukiranuka imbere, apana imbere y'abantu. Imbere y'abantu bashaka kugaya, imbere y'abantu ugira umujinya, imbere y'abantu iyo bidahagaze neza mu mufuka ugira imishiha, niko bakuze. Ariko imbere yayo uri muri wa wundi mu gatuza cye, uruwera bakiranuka. Noneho muri uwo ugahabwa uburere bwo kutagira umushiha nuko mu ikofi utifashe neza, ugakura mu mwana nta bwoba. Imbere ya Muze nta bwoba, ahubwo nuba ugikora ibintu by'ubwami, iyo mishiha uzajya uvuga abana ndacyari bebe kabisa imbere ya Muze. Amen. Ntiwishire heza, ba imbere ya Muze ndacyari bebe. Akanezero kanjye karacyaturuka ku ikashi iyo ryabuze Muze ndacyari bebe. Ariko ndizeye yuko Muze Ndera azangeza ahantu byabura, amen, byaboneka, amen, akabaho umutekano cyangwa stabilite mu mutima. Muze yavuga uyu mwana wanjye ndamuzi, nafunga robine ari bugume mu mwuka, nayifungura aragumuka. Kuvuga ngo nimubona imbere byakiyemo bitakiyemo, etat d'esprit yiwe izaba yahinze. Aho niho Imana imugutu. Sasa muri ubwo buzima ntabwo nuko n'umwana muto muri aba turimo kurera, ntabwo bagira kubise niyo yabyica. Akana kanyuzi nagiza kugakubita, nagakubita mu kanya gato hatarashira iminota 3, abantu tuba turimo turaseka, ntatinye ngo Muze ni kiruru kabisa, ni igikoko arahita akibaza ko namukubise inkoni agahitaza papa, kandi namukubise ntabwo bagisa kandi namusabe ndekebe nibimubuza kubayo. Ndasaba Imana rero ko uwo mwuka aba ari wo tubamo, ntushimishwe naso uko wabyitwayemo neza. Rimwe na utakunda kumbwira ngo uzi ngo umunsi niba byagenze neza, nagenze ku murongo bye, ngo nijaga muzimumva nasuhuza abantu bose mfite confidence. Yesu ashimwe, kuko hariya hari ukuntu yisanze abona nta kintu, ngo mu gihe yabyishe kuva n'amasoni n'Imana akumva isoni kugira ngo data wo mu ijuru naba nabyishe ni papa, ngomba kumwegera ngira papa. Kamere kabisa hariya iracyadufisha imbaraga, wakuye kandi kagira ukuntu uriya muntu mushya uzamura kugira ngo ajya kwita abantu bake umudendezo. Ntabwo nicyo umwanzuro we uravuga ngo noneho ngo nimwegere iyo ntebe y'ubuntu muti
mudatinya mudatinya. kubera iki yongeyeho mudatinya? nuko hari ukuntu ushobora kuba ufite impamvu yo gutinya, ariko aragutembera ngo nubwo ihari ariko tinyuka. ubiheshejwe n'iki? reka turangize mu Efeso. ubiheshejwe n'iki? Abefeso 3:12. muri we nimo duherwa ubushizi bw'Imana, ngo twegere Imana dushize ubwoba, tubiheshejwe n'uko tumwizeye. muri we Imana ishimwe ngo yaduhaye niyo iduha kuba. ariko muzi yuko yakubise ishuri cyane, kuko yari azi yuko hanze ye bidashoboka ko umuntu yagira gute yayegera. yari bizi neza, donc yashatse uburyo ebana icyaha igihindura ubusa, noneho uwo muntu ajya atinyuka kuyegera. yishakiye iyo nzira ubwayo, noneho ibona inzira ni ukudufata ikadushyira muri Kristo. noneho ngo aho muri Kristo uhabwa ubushizi bw'Imana bwo kumwegera, ubiheshejwe n'uko gusa wakoze iki? umwizeye. yakoze ibintu byagutuma wizera. ntabwo yaguhaye na example principe nuko wanyegera unyizera. kubijyanye no kunyizera rero igwariza ugere muri uko kwizera none ubone ko kunyegera. yaroroheje ubuzima, iguha n'impamvu zo kukwizera. ibintu byayo byose, ijambo, ibitekerezo byayo ibi bikubise ibikura mu mwuka. reka mvuge gutyo, ibikura mu mwuka ibishyira ku mpapuro. Bibiliya ngibi bisome, noneho ubyemere. nubyemere uzashira amanga n'ubwoba, unyegere. mwumva kweli atari isabato n'uburyohe? iguhaye umurimo, inakoretse n'uburyo ubukora. nimunyegere muri ubu mufite ubushizi bw'ubwoba, mubitewe n'uko munyizera. dore rero kunyizera aho bituruka. ngibi hano nakoze umurimo, naguhaye ubugingo buhoraho. Kristo niwe bugingo buhoraho. Kristo niwe byiringiro, niwe kwera kwanjye, niwe gukiranuka kwanjye. niba ubyizera ibyo birakubera, none bizatuma unyegera ugatinya. Amen. Imana rero uyu data wa twese nta kindi adusaba. adusaba ko twamufata nka data. yaduhaye ingero zifatika. ababyeyi banyu muri babi, ni babi murabizi, ariko basikuba bayibizi. jewe kuki mushira munsi y'ababyeyi banyu mukabana nanjye mu bwoba, nyamara ku babyeyi banyu b'umubiri mukabana nabo mu mudendezo mutabatinya? jewe nkaba ikintu cyo gutinywa kiraho. rero babwije ukuri, mubanze kwanza mbere yo kwihutira gushaka iyi byitwa umurimo w'Imana. mwakwicaye mukabanza mukazamura, niba ari nabyita kuzamura nk'iyi mvugo zo madini, mukazamura umwuka wo kuba umwana muri mwe, wiyumvemo Imana nka so. Amen. mwiyumve Imana nka so. ndazi reka bakuri inzira. abantu bajya bava mu kugira abantu bakora ibyaha, sicyo tuba dushaka kuvuga, ariko ndakubwije ukuri, kuba ukiri muri uyu mubiri, kamere yawe ikirimo guteretwa na data wa twese, ishobora kugucika ugakora igikorwa cya kamere, ugakora icyaha. Rabyumva bishobora kubaho, ariko ikizatuma ukira nicyo kintu nuko uzi yuko
kwa data nta bwoba. Amen. Nta bwoba. Ntabwo nje no kugira ngo irinde ibyaha, ahubwo nabangutumye kujya kubikora. Ariko ndashaka kugira ngo umenye nkasi kuko Yesu yarazi ubwoba abantu bagize kubijya kurya amategeko yakoze umurimo wayo. Yateretse umuntu kumwereka yuko Evan adashobora guhunga icyaha cyangwa kukibuza. Nicyo amategeko amweretse. Uva mu mategeko yaje kuvuga ngo ndashaka, yaje kumubwira ngo ndashaka kukwereka mu bushake bwawe bwiza udashobora kwibuza gukora icyaha. Nicyo amategeko yaje kumubwira. Ndashaka kukwereka yuko icyaha udashobora, ahubwo wowe ubwawe uzisanga ari wowe soko y'ibyaha. Umuntu rero amaze kubibona nta kindi cyatashe muri we n'ubwoba. Gusenga akabikorera ubwoba. Agasenga Imana kubera ubwoba. Ikintu cyose yakoraga yagikoreshwaga n'ubwoba kuko amaze kwimenya, amaze kumenya ko nta kuntu yakwepa icyaha, nta kuntu. Ubwo bwoba rero nibwo Yesu yaje gukuraho. Amaze kumenya ko umuntu niwe cyaha, we n'icyaha ntaho bitandukaniye. Ni ukuvuga rero akeneye kubabarirwa kuko kuntu aremye. Yego, uko kuntu aremye niko agomba kubabarirwa. Iyo identity afite ku Mana ngo igomba mu indi mvugo guhindurirwa igahabwa. Kristo rero yahindutse uwo muntu mushya ubwacu. Rero wowe abikora gutyo kugira ngo iteka ryose n'ujye umubona uzajye ugira umutima uhumuye. Asema umuhagarariye imbere y'Imana nk'umuntu muzima. Ni Yesu Kristo. Icyo kikumare ubwo. Rero Imana numara kuyibona nk'umubyeyi, nibwo muri za niri ntihazawe zakira umuntu utabitewe n'umutima w'ubugome. Amen. Ubitewe n'umutima w'ubwana ushobora gukora icyo gikorwa. Yesu rero icyo agukorera ni ikintu kugira ngo nubwo ugikoze nta mpamvu ufite yo guhagarika umutima no kugira ubwoba, ahubwo egera so wambaye gukiranuka guturuka ku kunyizera. Nivuga egera so mu kwizera. Amen. Icyo kintu maracyumva. Ntabwo rero ndimo kuvuga ngo mukore ibyaha. Ndashaka kubwira ngo ushobora kugikora, ahubwo wakanye yuko wagikora nibwo uzabikora. Ariko wemera yuko nk'umwana w'Imana ushobora gukora icyaha. Rero ibyo kuba nka papa namukoreye amakosa, ntabwo ijambo rye yandikishije rimbwira ngo munge, ahubwo rirambwira ngo ngire gute? Negere. Kutizera icyo rero uriya nicyo cyaha. Icyaha si cyo wakoze. Icyaha ni ukutizera icyo yavuze nyuma yo gukora icyo cyaha. Kutizera icyo yavuze, icyo nicyo cyaha. Cyakora niba ijambo yahamije kuri cyo muri ibyo bihe rikugira ngo nukora icyaha wunga uyegereye uzabukoze iki? Ariko niba ukubwira ngo wacumuye ufite uburengezi, kutizera icyo ntabwo ikuziza icyo wakoze, irakuziza gusuzugura no kutizera icyo yagize gute? Icyo yavuze. Muranyuma? Nicyo cyaha. Cyakora iyo Imana niba nababwiye ngo iyo itaza gutanga ibitekerezo byayo ibikure mu mwuka ibishire mu nyandiko, twari kuba twemerewe noneho gukora ibintu uko tubyumva, tukihimbira. Yego, tugahimba uburyo bwo kwegera Imana, tugahimba uburyo bwo kwiyeza, tugahimba. Ariko sasa ishimwe kuko yo ubwayo yaratweretse ebana nibimera gutya dore ukuri kwabyo, nibimera gutya dore ukuri kwabyo. Icyo dukeneye rero ni ukumenya ibyo data yahabije kugira ngo tutarema inzira zacu zo kumwegera. Dore z'Imana tubirumvikana. Ndashaka n'ukuri twimenye kuko Satani
mana yanjye aradukinishije atuziza kutamenya abo turibo. Pawulo abwiraga abikorino ariko ntimwimenya, ntimuzi Yesu Kristo ari muri mwebwe, keretse ahari mubaye abagabo, ariko ntimwimenya. Satani aho niwe adufatira kutimenya, akaguharabika agakiza kabiha. Tekereza mushire mu nyurabwenge abantu baturega ngo ibintu byose tuba twabyoroheje, ariko ibaze Pawulo kugira abikorino ariko abikorino murabazi bene data, murabazi bereka bababwiriho gatenda batajya basoma Bibiliya. Abikorino ni babandi babonetsemo umwe yasambanye nande na Mukasi, uwo ni uwambere. Bo ni babonetsemo b'abantu babaga bafite amakimbirane, bagahita bajya muri tribunale y'abapagani. Kandi mwibuke kiriya gihe abapagani babona cyambere abapagani banengaga Yesu. Nuzi ko paravuga ngo kubagira iki Yesu Kristo niki ni ubupfu, yego. Bo kubayuda ni ikigusha. Uruva yosi abikorino b'abagabo bitwa abana b'Imana. None ibaze ku bantu batekereza umwami wanyu yuko ari ubupfu, muburanye mukajya kubaburana imbere. Cyo kintu nacyo abo nibo bikorino ngo bajya ku meza y'umwami, niba ari utangire saa 6 abikorino bamwe bakagira saa 5 n'igice biri ku meza hariya, bagakaraba amaboko bakabyeza bagacapa. Saa 6 zagera abandi baje bagasanga ameza areba. Abo n'abikorino bari bafite akavuyo kenshi ku buryo baguteruye n'umunyedini bwawe bakagusubiza muri yasi, bavuga aba bantu n'abapagani, ni ba antikristo. Ariko ibaze Paulo arababwira ngo ntimwimenya, ntimuzi yuko Yesu Kristo ari he. Ari muri bo asambana na Mukasi n'abandi b'abapagani, basuzugura ameza igaburo ryera gutyo. Kristo ari muri bo. Kubera iki? Uriya muntu yarazi yuko ibyo bakora si ibyo gukiranuka kwabo. Gutunganya biriya si ibyo gukiranuka kwabo. Yarazi yuko kubizeye gukiranuka kwabo ni Kristo. Niyo mpamvu rero yababwiraga nk'abantu bazima, Kristo ari muri mwe. Yewe nari kubabwira ngo mwebwe sha bo muri abapagani nkabaca, ariko iyo Paulo aza guca abikorino kwega yari gusiga muntu. Murebe umuti yashaka kubabwira, yatindaga kusano bafite. Noneho guhana abo bana b'Imana ntabwo zari inshingano za Paulo, ahubwo se wababyaye niwe yarazi inkoni yagira gute yabasubiza ku murongo. Niyo mpamvu ngo rero ubwo mwitwara gutyo ku meza y'umwami urebe iyo hagati yanyu. Bamwe baragize gute bararwara, abandi bagira intege nkeya, ntari n'abasinzire bo bakubiswe inkoni y'urupfu. Ora agahita yongeraho kuko atinda isano. Impamvu Imana yabahanye gutyo ni ukugira ngo mutazacirwaho iteka hamwe n'abisi. Urumva icyo kintu? Icyo rero nicyo ndimo gusa kugira ngo kibubakwemo, mumenye ko muri abana mubane n'Imana mu bwoba. Niyo yaguhana